Me siento muy contento, muy agradecido al Señor por encontrarme aquí. Bakundwa bene data. En medio de ustedes. Yirwe kubanda hanga hagati yanyu. Agradezco. Kandi a mi amigo, shimira inshuti yanjye akaba mwene data pastori wacu umuhanuzi Yosefu Benjamin Perez ndetse kuba andonyera ihirwe rikomeye cyane yo kubasha guhagarara hano hantu ahantu h'igitangaza ahantu heza ahantu h'imigisha ya data wo mu ijuru ndetse nkaba ndi muri iteraniro ryo muri Puerto Rico ari ryo teraniro ry'intangarugero mu materaniro yose yo muri Amerika Latina ndetse no mu isi yose rero mwakire intashyo za Repubulika ya Mexique by'umwihariko cyane mu iteraniro ryo muri Villa Hermosa babohereje intashyo n'umutima wose. Nos sentimos contentos y turumva tunezerewe kandi dufite ibyishimo kuba turiho muri kino gihe cy'iherezo ari cyo gihe ubwo ibyo umwami yavuze byose abikomere abivugira mu bahanuzi berabe turimo turabona uburyo uyu munsi wa none birimo bihinduka ukuri nk'uko ndetse mesaje wacu abitubwira ati ntabwo turiho mu gihe cy'inzage ahubwo ubu none turiho mu gihe cy'ukuri turiho mu gihe ubwo icyo gihe cyahanuwe ko umunsi umwe bizamera gutya ariko uyu munsi wa none noneho birimo birahinduka ukuri. Mi profondo agradecimiento. Rero gushimira kwanje kurambuye nkuko nge mbyizeye. Nk'abanyamerika Latina bose n'abanyakaraibe. Byukuri no gushimira biturutse mundi bayo mutima. Dushimira iteraniro ryahanga muri Puerto Rico. Dushimira umurimo wose wakomeje kugenda ukorwa kandi n'umurimo uri mukorwa kugeza muri uyu mwanya. Kandi todas las bendiciones imigisha yose que el Dios todopoderoso le dio a esta bakayisangira imigisha yose Imana yahaye iteraniro Imana yabahaye irihema rinini Imana yabahaye umuhanuzi message ukomeye cyane Imana yabahaye abacuranzi benshi n'abaririmbyi benshi byukuri ni ibintu by'indenga kamere byaraho ngaho none uyu munsi wa none iri teraniro ririmo rirabidusangiza natwe twese bo muri Amerika Latina. Hariho ikintu gikomeye cyane Imana yari yaragennye mu igeno ryayo ibigenera iri teraniro ryaha muri Puerto Rico. Rero ibyo ngibyo de las más grandes bendiciones bishirwa hangaha n'imigisha ikomeye Imana yari yarazigamiye kino gihe cy'iherezo kandi iriteraniro n'uyu mutima waryo ukomeye cyane iteka ryose ryakomeje kugira kandi bakaba baranejejwe no kubisangiza bene data b'Abanyamerika Latina ndetse n'Abanyakaraibe ibyo Imana yagiye ibaha byose mwebwe. Rero ikinzanye ni ukujya mubabwire iteraniro rya Puerto Rico ko tubashimira n'umutima wose n'Amerika Latina yose kubera umutima mufite wo kudusangiza natwe iyi migisha yose iyi Imana yabahaye. Nos sentimos muy contentos. Turumva rero tunezerewe cyane kandi twishimye ko umwami Imana ishobora byose yashyize hagati muri mwebwe kuri iki kirwa. Imana yahashyize uyu mugisha ukomeye mu ishyanga rifite umutima wa zahabu umutima mwiza abantu bakomeje guhirimbana ntibibagirwe bene data bene se w'Amerika Latina na bene data bahandi hantu hagiye hatandukanye. Rero teraniro rya Puerto Rico ni mwakire kubashimira ndetse kubera ibyo murimo mukora byose kubw'ineza yacu twese turabakunda cyane kandi turabasengera. Kandi byukuri mwene data ukundwa Miguel Bemdas Marine iteka ryose arabitubwira akatubwira ngo dukore twifatikanye n'iri hema rinini Grand Carpa Catedral. Ariko bigenda bite twebwe twese ibyo dukora dufatikanyije namwe byose nitwe tuba tubyikorera
ibyo byose ni ibyacu nk'abanyamerika latina, nicyo gituma dukora, kuko ibyo ngibyo bitugarukiramo imigisha. Ibyo dukora byose, amasengesho n'ibyo dukora byose, byose ni itsinda rimwe rigizwe n'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana, dukora twunze ubumwe. Rero turashimira Imana kubw'umurimo urimo ukorwa na mwene Iradukundwa Miguel Bemdazi Marine. By'ukuri imyaka myinshi cyane uwo murimo yakomeje kugenda ukora muri Amerika Latina yose, kugira ngo twese tube twunze ubumwe, turimo dukora dufite intego imwe, iteraniro rya Puerto Rico. Rero nimwakire kubashimira guturutse kuri twebwe twese, ndetse n'uyu mucuranzi ukomeye n'abaririmba kugeza n'abana batoya bariya bari hariya bafite indirimbo, by'ukuri byose binyeganyeza Amerika Latina n'indirimbo ziririmbwa n'abana. Mbega umugisha ukomeye kandi uwo ni umugisha ubaturukaho mukawudusangiza natwe. Ndifuza kubasangiza izi ntashyo mwene data pastori wacu abinyemerere, kuko ni pastori wanjye nanjye, ni pastori wacu twese, pastori umuhanuzi Joseph Benyamini Perez. Ndifuza kubasomera ngaha mu gice cya mbere byahishuwe, igice cya mbere murongo wa gatatu ahavuga ati, hahirwa usoma amagambo y'ubu buhanuzi, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi. Ni uguhirwa gusoma ndetse no kumva amagambo y'ubuhanuzi bwo ku munsi wa nyuma. Ubuhanuzi uyu munsi wa none twebwe turimo tubona burimo busohora buhinduka ukuri, ariko tugomba kubwumva tukanabusoma. Angaa ndifuza kubasomera umurongo wo muri ubu butumwa mwene Data Joseph Benyamini Perez yabwirije mu butumwa bwitwa gukurikira urugendo rukorwa n'inkingi y'umuriro ku papuro rwa munani. Kuko Imana inyuze mu bahanuzi bayo, ubwo nibwo buryo Imana ivugiramo ikamenyekanisha gahunda yayo. Imana ivugira mu kuvuga, kugeza ubwo mu mugabane mutoya w'iyerekwa ry'ihema yaravuze ko ijwi rizaba ririmo ryumvikanira mu mabafure. Mwumve namwe, mutega amatwi akamaro k'ijwi. Ijwi kumva. Icyama Imana igaha umugisha abatega amatwi bose, kandi Imana ibaha ubuzima bwiza, yaba gutega amatwi, Imana iha umugisha amatwi yanyu, yaba yo mu mwuka nayo mu mubiri, kuko amatwi ni igikoresho ngirakamaro cyane muri kino gihe. Amaso yanyu arahirwa kuko abona, n'amatwi yanyu arahirwa kuko yumva. Kandi mwebwe mwakomeje kugenda mubona, mwakomeje ndetse no kumva ibyo Imana irimo ikora byose muri kino gihe cy'iherezo. Mu yandi magambo rero, buri wese wumva ijwi ry'Imana uyu munsi wa none, uwo azahindurwa. Murabyumvise, mwumve ubuhanuzi bukomeye ari bwo buhanuzi bwagombaga kumvwa, kuko bwagombaga no kuvugwa. Hagombaga kuboneka amatwi ateze neza, ateze kumva iki? Kumva amagambo y'ubu buhanuzi. Ntago ari ukujya guhugiramo kumva ibindi bintu, ahubwo ni uguhugiramo kumva amagambo y'ubu buhanuzi. Uwo ari we wese wumva amagambo y'uyu muhanuzi uwazahindurwa. Niyo mpamvu bana b'Imana, itsinda ryacu cyangwa se amatwi yacu abaregeye neza kugira ngo yumve ijambo ry'Imana ryasezeranijwe. Ndifuza kubasomera ha ijambo rya mwene Data William Marion Branham, kuko tugomba kumenya yuko niba haje igihe ubwo ijambo rigomba kuba arimo rivugwa, ariko agomba no kumenyekana ngo ese iryo jambo rizaba arimo rivugirwa he, ariryo rizatanga kwizera kuri babandi bazaryumva bagahindurwa. Reka twumve ibyo atubwira ha, biri mu gitabo cy'imirongo ku rupapuro rwa mbere umurongo wa mbere
avuga ati narimo ndeba ibumoso bwanjye nditegereza mbona umutsima utetse wari wahiye hari utunyoni tw'umweru twari aho ngaho bugufi bw'uwo mutsima ariko utwo tunyoni duto nituryo umutsima cyane umwami arambwira ati ese bariya waba ubazi ndavuga ntireka da nuko arambwira ati iri ni dore n'iteraniro ryawe n'urusengero rwawe bo ntago bakirya umutsima w'ubugingo ukundi dore ngutumye muri iyi nzira noneho rero nakoze urugendo nerekeza mu burengerazuba nerekeje ahantu mu kibaya ahantu hari igicaniro cyatoranyijwe mu buryo bugaragara yari mu ihema rinini cyane aho hari mu ihema rinini cyane inyubako nini aho hari irido ihatambitse inyuma y'igicaniro nuko umwami aherako arambwira ati ngaho kurura iyo rido uyisubize inyuma nuko mbikoze ntyo ndebye mbona umusozi munini cyane w'umutsima w'ubugingo noneho arambwira ati ngaho bagaburire ibi kandi mu by'ukuri nuko ndandanganyije amaso mbona abantu bambaye imyenda y'imyeru baturutse impande n'impande aribo bakoze iteraniro rinini cyane dore hari irido aha hari irido rero igihe umuhanuzi wacu Yosefu Benyamini Perez agaragaye afite bya bitabo byose ahera ko agakuraho irido kubera ko niwe wenyine ubasha kubikora kugira ngo asohoze iri yerekwa riri aha ngaha mwene data ukundwa William Marion Branham yagize akabona ahazaba hari ibyo kurya nuko kuri uyu murongo Yo ruego por este pequeño rebaño. Ndasabira uyu mukumbi mutoya ariwo umwuka wera yampaye kurinda kugira ngo mbagaburire nakoze ibyo nashoboye gukora byose mwami kugira ngo mbashe kubagaburira umutsima w'ubugingo nkuko byagenze muri rya yerekwa imyaka myinshi yatambutse ubwo yari donine yari iburengerazuba nkabona umutsima munini w'ubugingo ndetse n'igitabo gitoya ntabwo nigeze nigomeka kwerekwa nahawe n'ijuru kandi ibyo byose dore bigiye gusohora birimo bihishurirwa imbona nkubona imbere y'amaso yacu uyu munsi wa none twebwe turimo turabona iryo yerekwa mwene data William Marion Branham yabonye none reka dusome angaha dusome undi murongo ariho avuga ati mana mfasha kuko ndifuza mu buryo bw'ubunyakuri kumenya ubushake bwawe kugira ngo mbashe kuba nabusohoza nka kwa kundi wabinyigishije mu myaka myinshi yatambutse igihe nasize iri teraniro kugira ngo ntange kugira ngo me abantu bo mu isi umutsima w'ubugingo njyewe nabonye wa musozi munini w'umutsima ndetse mbona n'abera bambaye imyambaro yera baturutse mu isi yose bazanywe no kurya umutsima w'ubugingo tuzi yuko Yosefu niwe wenyine wari ufite umutsima cyangwa se ibyo kurya niwe wari ufite ibiryo igihe hariho amapfa n'inzara ni nako bimeze hariho ahantu runaka uyu munsi wa none ariho honyine hari ibyo kurya ariko se ibyo byo kurya bizagenda bite ibyo byo kurya bigomba kugenda bikora urugendo byaguka bikwirakwira itoro rya Puerto Rico ririmo rirabikora rigacapa rigatubura iri jambo bagacapa ubutumwa mu bitabo kugira ngo ijambo ry'ubuhanuzi risohore reka mbasomere naha ngaha basomere undi murongo muri buno butumwa ni mu nyigisho za Bibiliya 321 avuga ati iburengerazuba ni agace k'ingenzi cyane mu itorero ry'umwami Yesu Kristo kandi aho niho itorero rizuzurira aho niho itorero rifitiye umugisha wo kwakira ugusohozwa kw'amasezerano yose y'Imana
Por lo tanto, nuko rero la iglesia de Jesucristo, itorero rya Yesu Kristo riri mu gihembwe cy'iburengerazuba, ni ukuvuga ngo iburengerazuba bw'isi. Rero iyo niyo mpamvu iburengerazuba niho hazaturuka ibyo kurya byo mu mwuka bigenewe ibiremwa abantu bose, muri iri hema rinini Grand Carpa Cathedral, muri iri teraniro dore riri aha ngaha, aho niho hazaturuka ijambo rikora urugendo rigere mu biremwa abantu bose ndetse rigere n'ahandi hantu hose, aho rizahagera ndetse kugira ngo bakire iryo jambo, kuko nta hantu na hamwe hazaba hari ibyo byo kurya keretse inyuma ya yarido iri mu ihema, aho niho hari ibyo kurya. Nuko rero dufite isezerano ry'umugisha ukomeye cyane, umugisha nyamukuru ugenewe itorero rya Yesu Kristo riri mu gihembwe kijyanye n'iburengerazuba. Nuko rero umutsima w'ubugingo bw'iteka ryose ariyo manu yahishwe igenewe itorero ry'umwami Yesu Kristo izabiri iburengerazuba, kandi aho ngaho niho bizaturuka bigere mu biremwa abantu bose mu mahanga yose, kandi ibyo byo kurya bizagera mu bihugu byose ndetse no mu ishyanga rya Isirayeli. Aha ngaha muri iri teraniro muri iri hema, kubera ko aho ibyo kurya bizaba biri niho bizaturuka bigere no mu Baheburayo, wenda igihe jyewe mbona aho umusigo w'Imana ari, niba mesaje agiye n'ubutumwa buragenda. Rero ibi byose uko bikorwa n'ubutumwa banza kugenda, ariko hariho itorero ryakomeje kuburirwa kubirebana n'ibyo, ryitegura amanywa n'ijoro rikora mu gufata amajwi n'amashusho no gutubura ubutumwa. Uwo ni Yosefu urimo atugezaho ubutumwa bwacu, kandi aho niho buzaturuka ubwo butumwa bugere mu mahanga yose no mu bihugu byose, kandi abo bazumva ubwo butumwa mu mahanga yose ndetse na Israeli zabwumva. Nifuza gusozanya n'undi murongo uraha kugira ngo iteraniro rya Puerto Rico rimenye umugisha ukomeye ndetse n'umurimo ukomeye mufite, kandi nzi uko iri teraniro rizabikora kuko n'ubundi ryakomeje kubikora. Muri ubu butumwa mwene data Wiriyamu yabwirije, manu yahishwe aravuga ati, nuko rero ibyo byasezeranijwe bizaba birimo bihinduka ukuri. Turimo turasenga cyane kugira ngo ibyo byose byagaragaye bihinduka ukuri, kandi habe hahari ahantu runaka ikibanza n'ihema rinini Grand Carpa Cathedral cyangwa se inyubako nini nk'uko byagaragaye mu iyerekwa. Niyo mpamvu rero mutega amatwi, tugomba kuba dutegereje dusenga dutakambira Imana kugira ngo byose bisohore. Uyu munsi wa none birimo birahinduka ukuri. We igihe yabonye kandi arimo aravuga mwene data Branham, we yavuze yuko yabyumvise biri mu rurimi atigeze amenya, ntabwo bizaba rero ari Icyongereza. We yavuze ko igihe yumvise guhinda kw'inkuba kwumvikanye ariko kuri mu rurimi atigeze amenya. Nuko rero gukurura kwa gatatu ntago kuzumvikana mu Cyongereza, ariko kuzasemurwa mu Cyongereza no mu zindi ndimi. Torero rya Puerto Rico hariho umurimo ukomeye, kubera yuko dore ijambo ngiri ryarahanuwe ririmo rirabivuga, bizasemurwa mu ndimi zose, kubera ko kizaba ari igihembwe kigenewe isi yose. Niyo mpamvu rero bizasemurwa bishyirwe mu zindi ndimi zose. Benedat, iri teraniro ryaha muri Puerto Rico ryahawe uyu mugisha kandi
mufite abagabo dore harimo n'abagore mufite abakozi b'Imana mufite n'ubukozi mufite imbaraga kugira ngo rino jambo bityo ryavuzwe ribashe guhinduka ukuri ndetse n'ubu butumwa bukomeze gukataza bugana imbere bukwire mu isi yose nk'uko byavuzwe muri iri jambo ry'ubuhanuzi toro rya Puerto Rico icyama Imana ikabaha imigisha mukataza imbere mu izina ry'umwami mwebwe muri murakomeye cyane buri wese muri mwebwe arakomeye kandi murakomeye kuko ntabwo gukomera gufitwe n'umwe gukomera ku kiganza cyanjye gushingiye kuri buri wese muri mwebwe imbaraga za Puerto Rico zishingiye kuri buri wese mu bagize iriteraniro icyaba Imana ikabaha imigisha mukataza imbere bene data ndabashimiye cyane Imana ibaha imigisha.